Komeza ugubwe neza cyane ni GC cyangwa Gisenyi komisiyoneri. Uyu munsi rero turi ahitwa ku Kabiza, ni mu murenge wa Nyamyumba mu karere ka Rubavu. Kuva mu mujyi rwagati wa Gisenyi kugera hano muri iyi santere ya Kabiza wakoresha ibirometero 7. Murumva ko ari ahantu hafi cyane, ni mu mujyi wa Rubavu. Tubazaniye iyi nyubako mureba, inyubako ifite ubuso 520, inyubako ifite annex iyunganira inyuma. Iyi nyubako ifite view y'ikiyaga cya Kivu, ni hafi neza na kaminuza iri kubakwa, kandi kaminuza igiye kuza kwigisha ubumenyi ngiro. Hano hantu rero ni heza, kandi nakwifuriza buri munyarwanda wese kuza gutura hano hantu. Igiciro ni cyiza cyane, ni miliyoni 45 gusa z'amanyarwanda. Ikindi kandi uramutse ushimye aha hantu, iyo nimero iri muri screen wayireba ukaza kutwandikira tukakugeza. Nabwo twasoza tutaberetse imbere ukuntu hameze, ni heza kandi harakomeye, ni inzu igikomeye, inzu ifite ibyumba 5, salon na salle à manger, kandi nababwiye ko ifite inzu iyunganira inyuma. Urumva ko ari ahantu heza cyane. Rero ngwino mu bambere, ngwino witungire inyubako ku giciro gitoya cyane, ahitwa Kabiza, ni mu karere ka Rubavu. Umuryango ushaka kuza gutura ni karibu rwose, tuwihere hano hantu. Ibihe byiza, turabakunda cyane. Yari gadi guturuka muri GC cyangwa Gisenyi komisiyoneri.